Reka nawe. Buri kantu arabanza arikokinga, berekana Cynthia nyiramafaranga, barongera berekana uwo bita Karabo Diane Jean Baptiste, bahita bajya ku magare, baranyonga. Papa wanjye yamaye igare ngo njye ndiryaho, baga nawe, reka nawe. Cynthia Cici, welcome TV show. Cynthia Cici, urabona hano, reka nawe buri Ntabwo ari uko bahavuga ariko. Reka na barabara. Ngewe urabona ndabanza ngasuhuza abafana banjye. Banza basuhuze nyine. None se ibi nibyo byawe rero? Reka nyine, none se. Tugomba. Welcome to my YouTube channel. My name is Cynthia Chichi TV show, nkaba ndi kumwe na buri kantu. Turimo turabiganiramo ngo turebe ko hari ikintu byaza gutanga. Ahubwo Urabona? ureba n'intoki zawe uba wazishyizemo. Nari ndimo ndacekinga niba igira akantu k'akanuza. Kagashyize. Kagacinématique. Agacinématique se ntago sha ugira amafuti. Ni ukuri kw'Imana. Reba, urabona umwana, ariko reka izi nyashi neza. N'izanjye uziziyo. Ubuse reba uno muntu wishyuye amafaranga, uno muntu wishyuye amafaranga, urabona ibintu bya nyashi. Urabona yuko uyu mwana gare ari kunyonga, nyonga gare, nyonga gare. Aba bantu ariko ndi kubona n'abazi uyu nguyu bamwita Cynthia Cici. Reka nawe. Ugundi gurareba ugundi nana nziza, ariko Abanyarwanda baratamira. Reba mwana utwara igare, ariko Mana, igitutsi kibi nk'ukuntu rwose umuntu bita Sumaya yavuze igihozo umuntu uragapfa udakize. Ndebera, ni ukuri kw'Imana, Kanyange kari gutambuka, ugundi urareba ugundi we. Aha hantu rero bahita muri Lapa, bahita Nyandungu. Nyandungu hakaba ari ahantu haherereye mu mujyi wa Kigali. Bishatse kuvuga ngo ubishoboye, ubishaka, nawe washaka amafaranga make, ni ubusabusa, 200,000 byonyine, ntabwo ari urugo. Urumva, ubusabusa, urumva 200,000 ntabwo ari byinshi cyane. Impamvu ndi kuvuga ngo ni 200,000 ni uko banyinjije. Reka nawe. Uyu ni umukire ubundi tuziranye, bamwita Cynthia Cici. Iyo nzu yanjye byari byagoranye kwishyura, ndabwira ngo: "Cynthia Cici, tabara umwana w'Umunyarwanda, tabara umwana w'Umunyarwanda." Iri shusho ndi kubona ari kugenda rititira, sinzi ikibazo cyaryo, ariko sinzi ubwo icyo wabivugaho. Cynthia Cici, hano hantu wafashe gute ko mbona agenda asimbagurika? Ni wa mukobwa ukora hariya, sinzi ukuntu yafashe, wagira yafatiye muri slow motion. Yafatiye muri slow motion, yo gafata mu ziko ryaka. Ireka nawe. Umututsi. Ndamututse kubera yuko yatumye ntabona Cynthia Cici neza. Arimo aragenda agaragaza ibintu bigiye bikomeye cyane, kumbe barakora. Reba ugundi, urareba ugundi, ari gurego. Abana mwe mwakundanye. Ay, mwana, kubona hano twari twakoranye baho. Aka kantu ndashaka kuri bukame, kuko ndashaka kaka kantu kanturisha hasi we. Hano yandebaga ati: "Uyu mwana baho." Nawe kureba akana ko mu jisho. Umwana nabonaga ari kundeba, kumbwira ati: "Buri nguni nawe, buri kantu." Hano twa turimo turagora umusekirite, tumubwira ngo rero turi abantu batatu kandi twese twigize abasireyi, turashaka kujya muri videwo, kandi ntabwo wakwifata ngo ujye muri videwo muri batatu. Tugora umusekirite w'abandi. Urabona hano Cynthia Cici yicara mu ntebe ikabura kubera iki? Dinyashi. Reka nawe, intebe iragenda ikaburira mu mihora ya yokotani bahu. Ireka nawe. Cynthia ngize imbwa, Cynthia aramfasha ngize imbwa, yirirwa mvugisha ubusa ku mbuga, kandi nta nubwo ari kugenda atuma mbirurusa. Urabona yuko rwose, ariko igare waryigiye kuri nyonga, mwana wama, ari kugenda asimbuka gutya ku kagare, ntabwo mubibonye ye? Cynthia ni umusazi, ari kugenda asimbuka ku ntebe, yinjira, yongera yitekura, yongera yinjira, yitekura. Cynthia ni ururaya, ni ururaya. Reka nawe. Hano ni imihanda ibiri n'ahantu iteganiye, hano bahita La Paris Nyandungu. Twahageze bwije, ubundi utunyoni tuba turimo turagenda dutambara ahantu hirya no hino. Shaha, yaguye n'imvura. Haguye n'imvura, amagare ari kunyerera, bari kutubwira ngo mushobora kugwa, kandi n'ubundi byarangiye nguye, ariko ntago naguye mu byatsi, naguye mu rukundo. Reka nawe. Mukundanye nande? Hano hari umwana. Hano uri ku igare bamwita Forodowari. Forodowari. Sibyo rata? Ngo mujye tujye he? Cyumba njya no gusasa. Sibyo rata? None mureke nivugire gihe. Igura. Ariko uwaguha mikoro ubu ngubu. Aravuze ngo tujye mu cyumba. Icyumba. Aravuze ngo Gukora tujye mu cyumba kandi man wajya wumvira uyu muntu ko ari umuntu mukuru. Tujye mu cyumba. Tujye mu cyumba, tujye mu cyumba. Gukora iki se mu cyumba? Tujye kuri recording. Nese turarikodingira mu cyumba? Amajwi arimo. Nta majwi arimo, yaba anajyamo akaba ari ayahe? Sha, ni ukuri, nyamara sha Mutosi, murebe ibintu muba muri kunkora. Araje nawe turi kunywa inzoga pe, uwacecekesha hanze ariko byari iminota 2. Ayowe baritazari. Yari ari kuri recording. Oya, nta kintu wabidukora. Walahi. Umva mbabwire rero, mutwe tujye twumvikana. Njye nimba ndi muri kurikodinga, mujye muceceka. Dore noneho nazanye turi kode, nzaza barikodinga ibintu byose muba muvuga. Noneho nimwisanga kuri social media, muzaza munyuma. Kuko Imana yatajya muri RIB. Jyamo. Kuvuga. Jyamo, oya ntacyo, jyamo, hari amashusho arimo, jyamo. Jyamo. Za wucece zose twatiri kuvuga zose zirarecording. Nahise ubwo ushizemo ko nari ndi kwisabira utunini. Hari amafoto ahari se? Umva iriya nawe. Umukobwa yakoze mariage. Ubu ngubu ubu bari kuri recording, ubu wahiye. Twivugira. Ese Reka ndababujije? Ikintu cyatare, reka nkurabure, reka basi dufatemo ka refreshment gakeya. Nshaka imvano saa 7, n'ubundi nta kintu ngiye gukora, ariko ni ukuri kw'Imana. Oya, mureke tuvuge birangire, man. Gusa mureka abanze aruhukemo nk'iminota. Araruka se yageze? Cyangwa dukomerezeho. Uraruka se wageze? Ikibazo reka wowe, reka nkubwire, nk'ibi bintu turi kwiganira gutya, reka nkubwire ntakubeshya. Nta kintu byafata. Ibi bintu turimo turatanga, ndimo ndatanga ibintu niba turi gukomanta ku mupira. Urabona hano hari umuntu bita Cynthia Cici, atwaye akagare, ari kukamanura ahantu mu misego, yongera akatanu mu madustbin. Umwana atwaye igare no hejuru y'amazi. Umwana afite uburambe bwo gutwara igare mu bihuru. Igare rya mbere waritwariye mu bihuru, Cynthia Cici? Oya, nayitwariye mu muhanda. None se kuki mbona mu bihuru ariho utwara neza? Byagenze bite? Oya, nararimenye. Reka nawe, uyu mwana bamwita Cynthia Cici, urabona ko afite ubunararитwaye, ariko uyu mukameramani wagukamiye kano gashoti, urabona yuko ari umuntu wagira ngo ni umuntu wakoze kuri televiziyo. Si umusekirite se? Uyu musekirite yayobye akazi kabisa. Dore koboyi, buri kantu i koboyi, besito w'abasheri banyu. Turimo turagenda dukatakata tuvanga amanga. Twari tujya ahantu bita ku kiyaga cya Kivu. Iki ni kimwe mu biyaga bya Kivu biherereye ahantu bita muri Nyandungu, bayita Kivu Pond. Ahangaha umwana bita Cynthia Cici ari kuvuga kubanza yipfusha, ari kubanza abwira abafana, yigendesha imbere, yisubirisha inyuma, ababwira ngo: "Hi guys, get ready with me." Side nyaje, side nyaje, ariko rubanda baratamira kweri we. Imana, ariko Mana yanjye, nubona njye nzashaka umuntu udafite nyasho uzitwarira umugaragu hakiri kare. Umwana uzanama rwose, icyo gihe nzahita reka nawe. Reba inyambo ukuntu zikata zongera zizamuka, nanjye ndaho nga ndi gufata uturiri. Reba igare yari yariryamishije kuko ryari ryananiwe. Dore uwo bita besito w'abasheri babo, barimo baragenda, bamwe bamwita buri kantu besito w'abasheri banyu kuri 16 Pro Max. Cyakora twarakize kweri. Reka nawe, buri kantu arimo aragenda afata ikiyaga. Yariye amafaranga kwa bosi, ararira muganga, agiye ngo muri misiyo i Gisenyi, kumbe yaje kuyarira Nyandungu. Reba ari kwifata ngo ari kubwira bose ngo ndi Igisenyi ubu tuvugana, ngo ndi Igisenyi ubu tuvugana, ngo akazi kawe nkamereye nabi, kumbi yibereye Nyandungu n'abakobwa nka 140. Abandi babyeyi bishyurira abana babo ngo baze za Kigali ngo bakore akazi, kumbi ngiye barambwe ngo nzi Kigali nibereye Nyandungu n'abana. Reka nawe. Reba izi nyange, ariko iyo musohokanye n'izi nyange wakwibuka ibintu mu rugo basize bakubwiye. Tuvugishe ukuri, ugize amahirwe usohokanye n'izi nyange, wakwibuka impanuro z'iwanyu ngo zazindi birirwa bakubwira ngo ntuze, ngo uzirinde abagore. Uravuga ati: "Mwarambwiye ngo nirinde abagore, ariko ntimwigeze mukuramo abakobwa. Mwandinze abagore, ariko abakobwa dore nibo tuba twibereye ku." Reba umwana igare, nanjye ndimo ndagenda mwiyegereza gake gake mu bwati ko banyita buri kantu. Nkabanza nkanaterekamo n'utwiso nka Akshay Kumar aratereka amaso directement. Reka nawe, reka nawe, buri kantu nawe. Uyu ngubu bakaba bamwita nde? Ubu hano nari ndi ku umwana hirya ku ruhande, umwana afite igisiko cya miliyoni 500. Komana umuntu ugutuka naba ni ukugutuka ngo gapfa udakize. Wallahi warasura ishayidirabe, wallahi warasura ishayidirabe. Umuntu ugutuka akakubwira ngo uragapfa udakize, wallahi warasura. Reba ahantu ndi, ibitaka byaho kubera biri ahantu habaca abanyamafaranga, ubwabyo byabaye icyatsi, ubutaka buba icyatsi kubera amafaranga. Ndi kwihanaguza mu maso ibiceri, ariko narakize. Ko icyo bita mujye banyita buri kantu wakize boro, buri kantu warenze uruhombero. Reka nawe uhuhuhuhu. Hakomana aranyerera ku magare, umwana nawe arimo aragenda amurika abana ariko mana yanjye, ariko mana yanjye, njye ndava ahangaha mporopoje umuntu. Uko bigenda kose ndava ahangaha nyandungu mporopoje umuntu. Ntabwo ibi bintu ngomba kubyihanganira. Hakomana reba umwana uko umwana, ariko uri umukobwa nyabaki utazi gutwara igare? Ngo nimugera Nyandungu umuhungu afata igare n'umukobwa afata igare, muzenguruke imisozi. Photographe hano bamushimye ko ari umwana mwiza, afotora abantu kamera yenda guturika. Bamushimye ko ari umwana mwiza, afotora abantu yenda guturika. Nari ndi guseka avuga ari abakameramani bagiye gusoza akazi nabi muri mwaka, nayo n'uyu nguyu arimo. Tugeze ku gacyayi, bavuze ngo nitugera ku gacyayi ntangire nsezere. Bafana ba Senti ya Cici, mukande subscribe. Senti ya Cici arabakunda, naje kumusura nkoresha akazi k'uburoko. Mumukunde kandi mumurebe. Amen.